gusigasira umuco nyarwanda ajya kugenda data ajya kugenda yasize ambwiye ijambo we sinzi icyo wampaye mukunzi gituma nshira ubwoba iyo ndi kumwe nawe numva ntari ku isi numva ndi mu bundi bwami nsaba Imana ngo nigumire mu gituza cyawe nsaba Imana ngo wigumire mu gituza cyanjye abenshi iyi ndirimbo barayikunze Yes, indirimbo yitwa Umubikirani S2B uyu munsi turi kumwe n'umwe mu basore bagize rinotsinda yitwa Sensate nubwo muvuze undi wenda wamugize ibangaraza kutwibwira Sensate meza bite yani fresh kabisa na mahoro yani amahoro eh iminsi myinshi muri gicumbi kabisa imyaka myinshi kabisa tutatarama ariko ngo twaje eh ariko uragerageza uza kongera ijwi ya yes nkagutse kabisa patience Oui. C'est une citoyenne, mais l'autre est Je suis un peu plus de temps. Ok. Si vous avez un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de Murakoze cyane yego nitwa Hirwa Credi Eh, we ntabwo wakora mu nganzo se? Oya, urumva ntabwo yatwibwira kuri ya mirangirira. Oya, inganzo nayikora mu cyane. Neza cyane rwose twihuse ahubwo. Mario
ati ukibabara kibondo reka duhere kuri sensibilite ndabona rwose mwatuze n'indirimbo nshyashya cyane nk'itsinda rya S2B indirimbo yitwa Sarigoma nyakangaka Heavy kick. Sarigoma, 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 Sarigoma. Kwibaza ubundi Sarigoma ni kinimwe cyangwa se n'itarito isa nk'ikomeye cyane muri tuzi ko umuntu kera wagiraga amahane bitaga ngo ni Sarigoma kubera iki mwahisemo kuyita itarito ya nyine urebye abanyarwanda bakeneye ubutumwa urabona Sarigoma ni umuntu w'ikiraro wananiranye kandi urabona muri kino gihe bigezweho nimba bigezweho nimba byarateye ugasanga abana barananiranye bananiye ababyeyi bakora ibyo bishakiye n'abajura n'abaki ugasanga nyine ababyeyi barahangayitse rero twashatse gufasha ababyeyi mu mpanuro urabona ababyeyi birirwa batanga impanuro natwe rero twashatse kubafasha tubaha impanuro kugira ngo byibuza n'utazumviza ababyeyi niyumva radio wenda kazamukomange ku mutima nawe yumve ko ashobora bamugani kureka nubwo gusa Sarigoma yes, indirimbo muzanye mwari mumaze iminsi mudashyira hanze indirimbo nshyashya ubundi kubera iki n'itsinda ryanyu S2B nta bikorwa mukunda kwihutisha bijyanye n'umuziki ubundi urebye twamaze igihe kinini turi muri production twari turi kwiga video production njye nigaga video Petit Frere yiga audio byadutwaye igihe kinini rero ntabwo ari ibintu byoroshye gufata wenda niba ndi kwiga video ntabwo byoroshye kuba nafata amafaranga ngiye ngo nishyure video kandi ndi kubyiga twarategereje mbanze ndangize tuzajye dukora video nawe akore audio urumva rero ntabwo ari ibintu byoroshye niyo mpamvu twafashemo agapose ariko ubu ngubu tuje gukora hanyuma twitege amavideo yanyu ibyari ni ukuvuga ngo nk'ino ndirimbo Sarigoma ubu ngubu twatangiye kuyishutinga hasigaye udustori duke hasigaye utuntu dukeya tujyanye na story gusa naho amashusho yo kuririmba yo twarayarangije nka nyuma muri uku kwezi tugiye dutangiye kwa gatatu kwa gatatu zako izaba yabagezeho ibyo izaba yabagezeho Yes, wenda wari ukomoje ku mwuga wa production reka niho twinjiramo neza cyane aho tubwiye ko wagiye kwiga ubundi uyu mwuga wa production by'umwihariko nkawe utunganya amashusho wawize hehe cyangwa se wamize mu gihe kingana gute ni ukuvuga ngo njyewe nabanje kuwukoraho nk'imyaka nahereye nko muri 2014 niga nabanje kwiga mu ishuri nabanje kwiga muri studio bisanzwe yego yitwaga Rwanda Image Rwanda Image noneho maze kwiga ho gatoya ndakora nk'umwaka umwe ibiri nk'imyaka ibiri noneho mpita njya kwiga muri IPRC muri eto Kicukiro niko barakunda kuhita niko yitwaga ariko ni muri IPRC Kicukiro niga multimedia imyaka itatu ubu nyine narabirangije ubu ngubu ndi mu kazi ubu wavuga ko ubyinjiyemo mu kazi neza cyane ashyigikiye kingana gute ni ukuvuga ngo ukwanza nagiye no kwiga muri IPRC mbikora nk'umwuga byari ukongera ubumenyi niko umuntu yabyitse ariko ubu ngubu nyine hashize nk'imyaka se ndakeka ubunini 2016 wenda ubona gufatanya umwuga wa production na Petit Frere wawe dore ko n'abatunganya indirimbo z'amajwi ndetse no kubihuza no gukora indirimbo zanyu bwite nk'itsinda ntabwo wenda bibagora ya biratugora biratugora cyane ndetse kubera ko usanga ndi busy nawe ari busy buriya production ituma umuntu aba busy cyane kuko abantu benshi baba bagukeneye nawe baba bamukeneye ba audio bicaye bategereje ari nk'abantu nk'icumi kubakorera bikagorana
nanjye abantu babampamagara kuri telefone bashaka ibihangano byabo urumva biragorana kugira ngo duhure nka groupe tubashe kuba twagira ikintu dukora biratugora bidusaba kwitanga kabisa gusa ariko nyine nta kundi tugomba kubikora sensese urabona tugaruke kuri groupe yanyu urabona hari ukuntu groupe zibana zikagira wenda zigashwana mwebwe wenda ni nk'iki wenda gishobora ushobora gutekereza kumva gishobora kuba cyagushwanya na petit frère wawe mukavuga wenda ngo mbese nk'ikintu nk'icyose mushobora kugirana bikaba ngombwa ko mutandukana umva ari nk'iki gishobora kuba cyabatanya biragoye cyane kuko abavandimwe biragoye abavandimwe barashwana umuvandimwe se mwamara n'umwaka mudashwanye murashwana ariko umuziki ntabwo twari tujya tuvanga ubuzima busanzwe n'umuziki urumva gusa nyine wumve ngo biragoye cyane kuba twashwana kuruta kuba twagumana numva ari ikintu kigoye cyane wari ukomoje ku bijyanye na production mukora mwembi wenda wari utubwiye ko bisaba kwitanga cyangwa se bigafata n'umwanya munini ubona ntacyo wenda bizabangamira nk'itsinda ryo gukora umuziki ni ukuvuga ngo ubu ngubu ikintu twiyemeje mbere byaratubangamiye cyane ariko ubu ngubu tugiye kuzajya tujya muri studio niko twemeranyijeho dukore nk'indirimbo nka zingi tumare nk'icyumweru dukore mu masaha nijoro tuze dukore indirimbo ya audio asigaye dufate ikindi gihe dukore video tuzishyire hanze imwe imwe ni ukuvuga ngo twe nta nubwo bikitugora umuziki rwose audio ntabwo yadutwara n'amasanga tujyamo tugahita dukora birangira ntabwo bidutwara kandi reka tuve kuri sensitive twiyerekeze kuri hirwa twumvise mu ijwi ryiza cyane uba ufite indirimbo zingahe ubu hanze hamaze kujya indirimbo enye yego indirimbo enye ya mbere yitwa gute iya mbere ni igiharamagara nakoranye na hirwa senserite indi ni sigasira nakoranye n'umuraperi bita fax rapper iyindi ni indirimbo bita umunyenga iya kane ni iriya nabibwiyemo yitwa ntarirarenga yes manager niyo mpamvu hari ukoresha ntabwo twari tubise manager nari ngiye kubikomozaho kumbi manager ahari ariko wari utubwiye mwakoranye nabasabaga ngo muturindireho gatoya mukubita niyo gitari ndabona rwose mwayitwaje mu majwi yanyu sinzi icyo wampaye mukunzi gituma nshyira ubwoba iyo ndi kumwe nawe barumva ntari ku isi barumva ndi mu bundi bwami basaba imana unigumire ugituza cyane basaba imana ngo unigumire ugituza cyane bagutekereza ntibakwibagirwe kuko urukundo rwawe rumwara nk'umusazi bagutekereza ntibakwibagirwe wangize nk'umusazi bagutekereza ntibakwibagirwe intambwe ku yindi njye nawe mba nahindutse umwami w'ishyamba intambwe ku yindi njye nawe mba nahindutse igiharamagara simenye imvura simenye izuba mba nahindutse igiharamagara simenye imvura simenye izuba mba nahindutse igiharamagara yes ati mba nahindutse igiharamagara wabyumvise ute wowe ntabwo utinyuze ubu ntutinya n'imwe ya nihanga shingaro nkiriwe neza nimbe tuvuga nawe rehe yes niyo nzima mm.
ndirimbo z'abahanzi mwazibona gute baraje bagusubiza cyane rwose ariko kuri YouTube nicyo gisubiza cyane ndabyize asatsa nta kindi kibazo kera kaze cyane ndirimbo zanyu abakunzi banyu bazona bagute no kuvuga ngo indirimbo zacu nyine kuri YouTube wabivuze niho hantu hambere horoshye kuba umuntu wese yabasha kuyibona bya ushobora kwandika ipfundo art ya ipfundo art niyo channel yanjye nkoresha ushobora kujyaho ugahita ubona indirimbo zose ziriho bakomeze batere imbere nicyo bifurije urakoze cyane sana umuvandimwe urakoze cyane ati mukomeze mutere imbere ubundi hirwa niye target ufite mu muziki wawe ya njyewe target mfite ya mbere ya ngomba kuzapfa kabisa byibuza ibintu bindi mu mutwe bigeze ku bantu nifuza kuko ubuzima burya bugira iherezo hari ibyo abantu biberaho bazi ko bitazarangira ariko njyewe kuko mfite ibintu byinshi byo kubwira abantu nifuza ko byibuze nzapfa kimwe cya kabiri kibagezeho niyo target simvuze ngo nzakuremo amafaranga cyangwa iki ibintu byinshi njyewe icyo nifuza ko ibindi mu mutima byagera ku bantu ahasigaye akazi kanjye ni ugukora video umuziki ni ubutumwa ngomba gusigira abantu we ntabwo wifuza kwenda umuziki uririmba waza kugaburira cyangwa gutunga njye ntungwa n'amashusho ntungwa na kamera umuziki ni ubutumwa bwanjye ngomba gusigira abantu kengira ngo wabyumvise ko ubutumwa kuri we ni mu muziki agomba gukora umuziki atagamije indonke cyangwa se atagamije andi marongo ubwo ari gutanga ubutumwa kuri rubanda halo mire neza yego mugarura yego ndakumva Ego mugarura turakumva cyane. Yes niko bimeze niko bimeze. Ego mesi kabisa. Zara fiti chasize. Naga pe. Naga pe. Naga se chane mugarura. Naga se chane. Ati ufite imyaka ingahe ati uwo mukobwa si yatangiye umuziki ryari? Kuko mugarura kubajije. Mfite imyaka 24 y'amavuko. Umuziki wanjye utangiye vuba ntabwo ari kera ndatekereza hano umwaka washize nko mu kwa gatandatu nibwo natangiye umuziki nyine kuwukora bisanzwe ariko kuva na kera ndatekereza zari nk'inzozi zanjye kuko ndibuka mfite imyaka ine y'amavuko niga muri nasari niga muri garidiyene nakundaga kubyina ibintu bya kinyarwanda ku ishuri nigaga mu kigo cy'ababikira bakadutoza kuririmba nkumva ni ibintu nkunze cyane ariko simenye ko nzabikora kino gihe ubwo maze kugera mu mashuri nyine nabaye nk'ubihagaritseho gato bitandimo cyane nyuma yaho ndangije amashuri nibwo byongeye biragaruka yes urakoze cyane ngira ngo ubwo mugarura ryasubijwe kenshi umutima wanjye uranshuka ukambwira ko ibyo ndimo
arukuri narengi misozi narengi bibaya nahunga ubwiza bwawe nakoze ibyangwa n'amaso yawe ariko urukundo rwawe rundiho ndabizi neza niwandeka kuko mwami wampisemo umutima wanjye waguye isari wahabiye kure yawe ndagusabye mwami ngirira ibambe ngarure ndagusabye mwami ngirira ibambe ngarure igitonyanga cy'amaraso yawe kinkozeho nashira umwuma nkozaho ibiganza byawe urukundo rwawe runembemo nakoze ibyangwa n'amaso yawe ariko urukundo rwawe rundiho ndabizi neza niwandeka kuko mwami wampisemo umutima wanjye waguye isari wahabiye kure yawe ndagusabye mwami ngirira ibambe ungarure ndagusabye mwami ngirira ibambe ungarure. Yes, barakoze cyane ka tubasabe bongere batumirizeho indirimbo imwe tuze tubasezerera. Urukundo burya n'umunyenga urukundo uhora umushakisha umubonye uhora umuririmba urugenda kakubera impamba yego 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 burya n'umunyenga yego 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 burya n'umunyenga kipatire cyamutabazi sama we ngendo n'imvugo bye byose birihari mubeza nabonye ntawusa nawe wahangana bwiwe ntawumuhiga bashikiraza mukiraza abamagambo tubaririmba fashe ikiganza mubi kiribanga abamagambo tubaririmba rukundo burya n'umunyenga shira mwana wa mabukwe beri tabaza igicuku kimishye takurinda agahinda fashikiganza mubikiribanga abamagambo tubaririmba fashikiganza mubikiribanga abamagambo tubaririmba kumbe burya n'umunyenga Yego, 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 yego,
Je suis très heureux de vous parler. Sensibilité mu magambo make cyangwa se amasegonda make cyane kibabwira abakunzi ibanyu ndetse bitsinda yesterday muri rusange. Yeah, abakunzi banje nababwira ngo bakanguke bamenye ko twagarutse. Ndabizo bamwe bararyamye bagira ngo wenda twaraheze, ariko ntago twaheze, twari turimo turateka ibiryo biryoshye. Turaje tubagaburire, ndabizi neza bazahaga, bazanyurwa, bazaryoherwa. Ya bari batufitiye icyizere, ntibakire kure, turacyahari. Gusa kandi kanashaka kubabwira, uyu nguhirwa Kweri ni umufasha wanjye. Hari abantu wenda bumvise amakuru ariko ni umufasha wanjye, tuba dufashanya byose, urumva turaririmbira. Nawe najya icyo avuga ntacyo narenza, urumva ko ibintu ari neza. Iyo yavuze nyine nibyo, ndumufasha we. Yego, tumaze imyaka ibiri turushinze. Yego, ni nawe deja wanyigije mu muziki neza, ubundi mbere byarapacapacaga, ariko tumaze kumenyana bijyamo neza. Reka tubifurizeho kugira ibihe byiza cyane, kandi urugo rwanyu Uwiteka azajya rugenda imbere, kandi n'umuziki wanyu uzakomeza utere imbere. Yego, murakoze, murakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Ya murakoze, Imana ibahe umugisha kandi ibarinde. Yes, ngaho tumigurabo twari dufite kuri uyu munsi, reka tuberekeze n'indirimbo yitwa Igihamagara.